ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV n'umuhungu w'abanyarwanda Jesus Kristo wabipanga icyongere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi aho muherereye hose ndabasuhuza amahoro y'imana akomeze kubana namwe gatanu kuri gatanu abakoze subscribe kuri Kasuku Media TV mwebwe muri ingenzi muri abantu b'abagabo cyane nongere mbibutse ko tumaze kugira abantu ibihumbi ijana barimo baragenda barengaho urumva ni ibintu by'ingenzi ndetse ni ibintu umuntu atabura kuba yabashimira so muri ako kanya rero turambutse tugiye ahantu bita muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho bita muri Arizona nk'uko nabibabwiye cyangwa se maze iminsi mbibabwira icyitwa amafaranga arahari abana bato barimo baragenda babo ba miliyoneri mu gihe kitarenze amezi abiri gusa ugasanga umwana afite miliyoni y'idolari nongera gushimira umugabo bita Ntare Jimmy ni umwe mu bantu cyangwa se umwe mu basore batuye hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bafite icyitwa amafaranga bafite ikintu bita ifurumba ry'amafaranga icyo namukundiye Jimmy ni umwe mu bantu bakomeje no kugenda bafasha abantu benshi cyane barimo baragenda baza muri Arizona bakabasha kwiyintegra abandi bantu bose usanga biriye biyemeye cyane kubera amafaranga bafite muri iyo minsi ariko uwitwa Ntare Jimmy abantu uno musore wavuga ko rwose ari intwari ntago yabagiye kuri cyane y'ukuri twambuke rero tugende kucyari kituzanye guys nkuko nagiye mbibabwira ndababwira n'amafaranga arahari menshi cyane pe ariko nakomeje kugenda mbwira abantu ati business irimo irakorwa mugerageze guys mugerageze business muyikore mu buryo bwiza mugerageze ibishoboka byose aya mafaranga mutaza kuza kuyaruzinga cyangwa se wenda ngo bayahagarike bitewe n'ukuntu abantu bamwe na bamwe barimo barakora business mu buryo bubi reka nze nongere mbibutse ikintu kimwe icyo kintu ndamuka nkibibukije murahita musanga mwagakwiye gukora iyo business mukayikora mu buryo bwiza kandi mu buryo bwizewe reka mbibutse ikintu kimwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukuntu zikora ni uku nguku bashobora kuba baguhereza ibya mirenge pe ukayabona amafaranga ukayashyira no muri konti n'ibiki byose ariko kugira ngo uzayakure mu gihugu cya Amerika ugiye kujya kuyakoresha ibindi bintu bikazakugora mu gihe waba warakoze nabi icyo ni ikintu mbonogeye kubibutsa ok bimeze bite rero hari abantu benshi cyane barimo barakora ino business ya sober living bagafata bagakora magendo bagakora ibintu bitemewe na leta ugasanga umuntu niba wenda mu cyumba kimwe haragenewe kuba habamo abantu babiri umuntu we arimo arashyiramo abantu batatu abandi akabaraza no muri za saro kubera iki kubera gushaka kwikubira amafaranga hari umubare ntarengwa w'abantu bagomba kuba mu nzu leta yagennye niba ari inzu y'ibyumba bitatu ntugomba kurenza abantu batandatu niba ari inzu y'ibyumba bine ntugomba kurenza abantu umunani so hari abandi bantu rero barimo baragenda bagafata bakarunda mu nzu ugasanga inzu ubwo yamaze kuba nk'ikimoteri cya ruviri nongere mbabwire uko ugerageza ibishoboka byose kugira ngo wikubirenga amafaranga menshi nawe ugaragare mu banyamafaranga niko urimo uragenda wiyongerera ibibazo narababwiye ni ntago abantu batandatu leta ishobora kukubwira ngo baraza kuza gukorerwa n'umustafu umwe ntago bishoboka nibura aho hantu abagomba kuba nk'abastafu babiri ariko ndi kujya kubona nkabona abantu babyikubiriye bageze gute leta ya Amerika ukuntu ikora nongere mbibibutse ushobora kurya amafaranga yayo ukayarya uyu munsi kugeza wenda imyaka itanu ariko mu myaka 20 imbere bakazagukubita bill iteye ubwoba ngira ngo wenda abantu barabizi bajya bafayiringa amataxi mu bya IRS bo barabizi so amafaranga ahantu aturuka ni hamwe wibuke ko urimo urafata amafaranga avuye mu masiranse y'abantu so ahantu amafaranga aturuka ni hamwe icyo kintu numara kugishyira mu mutwe uragerageza business yawe ikore mu buryo bwiza ikindi kintu abantu barimo barashaka kwikubira ugasanga umuntu ntabwo arazi n'iby'iyi business ukuntu yagakwiye gukora ariko kubera ko ashaka kwikubira amafaranga agafata amafaranga menshi nashaka gushyira abantu mu survey basurvey business ye n'imirimo iraraninga neza cyangwa se abantu mukora consultants leta ya Amerika ntabwo izavuga ngo runaka yakoze neza kubera ko yinjije amafaranga menshi uyu mwaka kubera ko yakoze yinjije amafaranga menshi uyu mwaka ntabwo ari ibigoryi ntuzagire ngo Amerika ni ibigoryi
Icyo ni ikintu nakomeje kugenda mbwiriza cyane, mbwira abantu mbabwiranye mwoka byara mugerageze ibishoboka byose. Aya mafaranga mu murayayora ariko mugerageze mukoresha ubwenge. Niyo mpamvu nababwiye ati nge ndimo nakora ibiraka bya consultancy, nkagufasha nkagukorera ibintu byose, nkagukorera na suivi, tukareba ko nyuma yaho utazigira uhura n'ikibazo. Ariko abantu benshi cyane banze kumvira ibyo nababwiye. Muri ako kanya nibo bari mu bibazo. Hari abantu banze guhabwa ama license ya business, barahari benshi cyane. Ubu nibwo batangiye kongera kwibuka, ndeshwiza mipango, ndabona license ya business gute, ndabigenza gute, narabibabwiye kera. Twe tugukorera suivi, ngukorera suivi ngambe kigashowa neza ko ahantu ugiye gufata inzu yawe ya business, niba license yagira gute, wayihabonera. Iyo mbona ko utari buhabone license nabwo ati inzu ntuyifate, ijya gushaka ahandi. Ariko abantu barimo baraza bahubagurika bajya muri hari n'abandi barimo baramamagara ngo ndeshwize wa mipango mu mabakiri, yego naguhereza abakiri, ariko se ko ari njye wubatanze, ari njye baba bazi anytime baramutse bagize ikibazo ko ari njye bongera bagahamagara akaba ari njye uhura n'ibibazo. Niyo mpamvu njye w'abantu bose barimo baramamagara ngo mbahereze abakiri arabanza kwanza na checking ese uyu muntu arimo arakora ibintu biri legally. Sinzi nibyo kintu cyo muri muragitekerezaho. Mugerageze ibishoboka, sindi gukora video kugira ngo wenda ntera abantu ubwoba. No, business iracyari mbisi, business ni nziza cyane, iracyameze neza. Ariko nkomeza gukora video zibibutsa ko mugomba kuyikora mu buryo buri professional, mu buryo bwiza cyane. Kugira ngo ejo nejo bundi utazajya kumva wumve ngo umuntu runaka ngo yari afite amafaranga kuri konti ahwanye na miliyoni y'idolari, umuntu ntibayabariye bayakanze. Niko bizanagenda n'ubundi, hari abantu benshi cyane batangira bafungira amafaranga. Ngira ngo murabizi abantu baherutse gufungirwa ejo bundi clinique, amafaranga barayabariye ntabwo wongera kuya, ntabwo wajya kuri banki ngo uyasange. Ibaze wari umaze kugera muri miliyoni y'idolari, wari umaze kuba wamera neza, ariko magingo aya ngaya ukabongeye nanone gusubira mu kazi k'umurimo w'amaboko kujya gukorera abazungu. Niyo mpamvu nkomeza kugenda babwira mbahereza update. Abantu benshi cyane ndabizi bari ahangaha barimo ngo jayiski za mipango abayasa ndabizi abantu benshi barimo ngo jayiski za mipango abayasa. Ndagira ngo wenda mbahereze urugero ruto cyane rwo muri Bibiliya. Urumva ku bwanowa, ya mvura yaguye ku bwanowa, Imana yabwiye Nowa ati mbere yo gutangira kubaka inkuge tangira ugenda ubwira abantu, abantu babwire ko ngiye kuzarimbura isi kandi nzayirimburiza imvura. Nowabwira abantu, abantu benshi bakajya bamuseka cyane, bakamuseka cyane, bakabona Nowa nyine rwose ari umusazi, ahubwo ashobora kuba yaravangiwe mu mutwe. Baramusetse cyane. Ngano no mubaze ngo byagenze gute, story mwese murayizi uko byagenze, si ngombwa ko mbisubiramo. Utaramenye uko byagenze, namaze kuza kubaza mugenzi wasomye Bibiliya, araza kuza kumusobanurira ibyo ku bwano. So mugerageze ibishoboka byo, iyi ni business nziza cyane, amafaranga aracyari yose, amafaranga arimo aratangwa, ariko nanone bazakanda abantu mu buryo buteye ubwoba. Iki cyo mukimenye, mukimenyere, kandi umunsi batangiye kugenda bakanda abantu, abandi nabo babuze ama license bagakomeza bagakora. Ibaze kugira ngo leta ize isuzume ahantu bakwime license ugakomeza ukanakorera aho hantu, urumva wowe ushaka guhangana na leta. Sizi nibyo kirimo muracyumva. So njyewe akazi kanjye nako kugira ngo ndembahereze impuruza babwira ni mwoka byaramo, ibi bintu mubikore mu buryo buri professional. Maze gukora videos zigeze mu 10, 15 ndagira ngo buri munsi nkunze kubabwira ati mugerageze ibishoboka byose, urye duke ariko twiza tugukavaringa, si ibi byonyine bizaza, ejo nejo bundi hazaza n'ibindi. Ntabwo mwari muzi ko n'ibi ngibi bizaza. So gerageza ibishoboka byose, mureke kwikubira, mukore neza, mukore neza. Ntabwo waba ufite abantu bangana gutyo mu nzu ngo n'impapuro no gushaka ibyangombwa wenyine ngo ubyikorere, ntabwo bishoboka. Mutange ubuzi, turahari kugira ngo tubafashe. Sinimo nabikora ngambiriye kuvuga ngo ndimo ndishakira akazi, oya. Ndimo nabikora ibi ngibi ku bwanyu banyarwanda, banyarwanda kazi mwari mumaze kugira amafaranga. Mba naho ngaho ndimo nagenda mbareba. Ni nako nanone nzongera ngabareba umunsi arimo barabakanda.
babakana. Ibi nakunze kwibwira abantu benshi cyane mu gihe cy'amataxi nkavuga ni gerageze ibishoboka byose urye duce twiza dusukuye abantu ntibigeze banyu none ubu ngubu nibo barimo bararira babwijagura bavuga ati yo babwe iyo tuza kubimenya mugerageze ibishoboka byose mukora ibintu biri clean mukora ibintu bigaragara neza mukora ibintu umuntu yavuga ko ari ibintu biri mu mucyo bitari ibyo muraza kuza guhura n'akaga gakomeye cyane gakomeye cyane abantu mwese mushaka gukora ibintu biri clean ibintu biciye mu mucyo naza kuza gusigana nimero yanjye mu mpamagare nongere mbibutse consultance yanjye ntago ari ubuntu nuhamagara umenye ko consultance yanjye atari ubuntu kubera ko ndimo nahamagarwa n'abantu benshi nanjye mfite ibindi bintu byinshi nagakwiye kuba ndimo ndakora so ugerageze ibishoboka byose n'umpamagare umenye ko consultance yanjye atari ubuntu bitari byo kujya nk'umpamagare nimuhamagare nimba wumva ko ujye guhamagara ushaka gusa information consultance yanjye ntago ari ubuntu no gutangira njyewe gukorana nawe amafaranga mba namaze kuyabona already ubundi natangira ngakorana nawe kuko ntabwo umuntu yajya yirirwa mu bintu bidafite akamaro cyangwa se wenda bitamwinjiriza kandi buri munsi twirirwa tubabwira gukora ibintu biciye mu mucyo gukora ibintu muzi neza mukoresha abantu bashobora kuba bamaze igihe muri iyo field mugerageze ibishoboka byose mushaka impapuro mugerageze ibishoboka byose mubane na leta mu buryo bwiza mwishyura amataxi les impôts hari abantu barimo barafata ibifaranga byinshi ariko bakibagirwa ko bagomba kwishyura amataxi ejo bundi batangira kohereza amabill y'amataxi bazaba barimo baragira ngo babahohoteye byagenze gute ako ni akantu mba mbibukije nawe undi muntu ushobora kubibutsa ibi ndimo ndamubwira iyo ni conseil gratuit mba mbahaye nawe undi muntu ushobora kuzakwibutsa iki kintu nawe undi muntu ushobora kuzakwibutsa iki kintu mugerageze ibishoboka byose aho hantu mu baragenda muhurira mu ngo z'abantu mugenda mujya kurya amasombe n'ibiki byose muganire kuri ibi bintu murewe uburyo iyi business mutaza kuza kuyangiza abandi bantu bakomeza gukoresha kubilinga abantu bapfuye cyangwa se abantu bavuye mu mazu ni mu reporting nyuma y'iminsi itatu muraza guhura n'ibibazo biteye ubwoba sizirimo ariko namwe murabyo ibyo bintu so njyewe akazi kanjye mbangarangije icyo gusa nemerewe ni ukubabwira yuko mwagakwiye gukora business mu buryo bwiza kandi mu buryo ukorana na leta ku buryo utazahura n'ibibazo muri leta ababishaka baze kuza kumpamagara ariko bafite amafaranga ya consultance abatabishaka nabo nta kibazo njyewe ntabwo ari itegeko gusa nyine hari igihe kizagera nkaseka neza nseka mu buryo bwiza so iyi ni gasuku media tv ni wa muhungu w'abanyarwanda jesu kizwi wa mupanga icyongere mu nkuba mukore subscribe cyangwa murorere